Hi. Ubu rero tugeze kuri ba bagabo naherukaga mbabwira. Abagabo muri mwese murangiza vuba, ese ni irihe banga uyu munsi nabazaniye? Tena dutangirane umwaka mushya. Ndababwiye, umwaka mushya mbatangije ni uwo kubigisha kugira ngo ese abagore banyu batabaca amazi. Ni ibi ngibi. Ubu ngubu turi mu hantu tugomba kureba ese umugore ni gute ataguca amazi uri mu rugo rwawe waranamukoye. Ese si ikibazo kuba umugore yaguca amazi waranamukoye? Aha ngarutse mu kubasobanurira. Ndi umukobwa w'imyaka 35. Ese nimumbona murabona naragumiwe, ariko ntabwo nagumiwe kubera ubushakashatsi bwinshi cyane nagiye nkora ku bagabo, ndetse natwe bagore nkabwishakamo. Umugore uri aha ngaha bamwita Share Kivu Media. Ubu nje kubigisha kuba umugabo wawe yarangiza mu gihe cyawe ubishakamo. Wowe mugore nje kukwigisha, nawe mugabo nje kukwigisha kugira ngo tubijyanemo twese. Umugabo ni gute yarangiza, wowe mukarangirizanya mu gihe wowe n'umugore wawe? Aho ndi kwigisha abagabo n'abagore babo. Ese Ikivu Media aje kubigisha iki? Aje kubigisha ikintu kimwe, ni iki ngiki: ese ni gute wowe mugore ugomba kugira ngo umugabo wawe arangize mbere yawe? Mufate wowe ubwawe, niwe umufata. Ese urambaza ngo ndamufatira hehe? Urabona neza nitwegura aha hantu, ubu umubare w'ibanga uragaragara, ariko ndacyawubahishe karako, ndacyabereka. Mumbaze uwo mubare w'ibanga. Umubare w'ibanga uramanukira, urugero uyu ni umugabo, uramanukira mu bituza bye. Nibimara kumanukiza mu gituza cye, se ni hehe uri bumbonere? Ahantu ndakubonera ni ahangaha. Wowe urambaza ngo ni iki ndahabona? Ikintu urahabona cya mbere, ashobora kuba akunda guhera kuri massage yo mu mutwe. Ese massage yo mu mutwe yongera iki ku mugabo kugira ngo abe atarangiza vuba? Ni iki ngiki: hari abagabo barangiza vuba bahereye mu mutwe, ariko buriya umugabo uko ateye kose, ngenda bamubwira nk'umuntu wakoze ubushakashatsi kuri ibyo byose. Njyewe dore aho ndahangaha, umugabo wanjye ntabwo agomba kuza ngo mutunganye, umuturishe, ndetse umukoreho byose. We nimba aranakwihisha, ariko umugore ntabwo ajya amenya aho umugabo ntabwo ajya amenya aho umugore yamwihishe. Wowe niba ushaka kumwiyereka, ugashaka kumwereka neza, urabona uko nicaye, ndi umugore kandi ndanakuze, ariko se ni ukuhe kuntu umugabo atakwishimishirizaho, ndetse ntubone kwa kurangiza kwiwe vuba? Kurangiza kwiwe vuba ni uko umugabo uba utamuhaye care. Customer care irakenewe hagati yanyu, yawe nawe. Bifate gutyo nkubwiye kandi uzabyishimamo. Ni gute umugabo wawe umunezeze, umushimishe, umuhe byose akeneye? Kandi numara kumuha byose akeneye, ngiye wowe ubwawe uzabona ko ibyo Kivu Media yakwigishije byubatse urugo rwawe, kandi uzanadushimira. Ntabwo mbiguhatirije, uzabanze wige neza, unafate ko buri munsi, umunsi ku munsi, dushyira twohereza comment zanyu umunsi ku munsi, muduhereza buri kimwe cyanyu kandi tubasha kubasobanurira. Uyu munsi nje gusobanurira abantu barangiza vuba, kandi n'abagore bashobora kurangiza mbere y'abagabo babo. Na mbere y'abagore babo, abo ni ku bagabo. Ibyo bintu ni ibintu bibiri nje kubasobanurira. Ndi umukobwa, nta kintu na kimwe buretse ubushakashatsi njye nakoze mu mashuri yanjye, nkaba niyemeje kuba nabubahaho namwe bagore, kugira ngo tubashe kuba twasobanukirwa twese, n'abatarize n'abize, byose tubirangize. Uyu munsi ni ubuhe buryo uri bubifatemo? Sasa uburyo uri bubifatemo, gerageza ufate umugore wawe neza, utegure umugore wawe neza, umwubahe, umuhe buri cyubahiro cyose akeneye. Kandi nawe, abenshi batubeshya yuko abagore bataciye imyeyo aribo, abagore bataciye imyeyo aribo batanyara. Wowe sasa, wowe utaraciye imyeyo, ni wowe nje gusobanurira buri kimwe cyose, ukishimira buri kimwe cyose tugiye kuganira muri aya masaha. Wowe nugira comment yawe uransubiza. Ubu rero tega amatwi nkubwire buri kimwe cyatuma umugabo wawe ataguca inyuma. Ese sobanuza, usobanurire, kandi byose ubimenye mu murongo umwe. Alright. Ngiye kubabwira buri kimwe cyose kugira ngo mubashe kumenya uko bimeze. Ni gute umugore utaraciye imyeyo agomba kuba ahari, kandi akagomba kuba agomba kugira ngo anezeze umugore we, umugabo we mu buriri? Ni kimwe, umugabo wawe aragutoteza? Ese umugabo wawe aguhoza ku nkeke? Ni ikihe kimwe cyatuma umenya ko umugabo wawe aguhoza ku nkeke, cyangwa se aguhoza, ahora agutoteza? Ibyo ni ibintu bibiri nkubajije wowe mugore. Comment zawe ndazikeneye kugira ngo nongere musubize. Umugore uhozwa ku nkeke biterwa n'ibintu bibiri bishobora kuba biri mu rugo. Ibintu bibiri biri mu rugo ni ibihe? Urakomeza untera comment zawe, nanagusobanurira ibintu bibiri byawe biri mu rugo. Ese ushobora kuba aguca inyuma ukabimenya? Ariko se naguca inyuma, ntabwo uzibwira ikintu gituma aguca inyuma? Nzakimenya. Iyo ni comment ya mbere igomba kugira ngo tuganire njye nawe, mugore utaraciye imyeyo. Abenshi batubeshya yuko abagore baciye imyeyo aribo bubaka. Hoya, wowe umugabo wawe burya cyagufata. Namwe bagabo, ndi kubigisha bityo mufate abagore banyu bataciye imyeyo. Urumva hari n'abandi batubwira ngo abagabo badasiramuye bashobora kuba batazi kunyaza neza. Hoya, ntabwo ari ibyo. Urumva umugore utaraciye imyeyo n'umugabo utarasiramuwe, n'abo bantu ngarutse nsubiza kugira ngo bagaruke nabo mu murongo, babashe kubaka ingo zabo neza kandi babashe kubana neza. Icya kabiri ngarutse mbasobanurira ku bagore bagenzi banjye ni iki kimwe: ese buryo ki washimisha umugabo wawe kandi utaraciye imyeyo? Ndagusobanurira kandi neza. Urabona hari ukuntu umugabo ashobora gutaha mu rugo rwawe, sibyo? Bitewe na stress zirimo, abana, ibiki ibiki, wikwita ku by'abana cyangwa se iby'amashuri y'abana. Hoya, umugabo wawe care. Icyo ni ikintu ngomba kubigisha, care, kuko nabikoreye ubushakashatsi, mbasha kubona uko ibintu bibahagaze. Urumva, kandi mbasha kubona uko ibintu bihagaze. Ariko se wowe mugore dukurikiranye aya masaha, ni gute wowe umbwira ngo umugabo wawe arakunaniye? Ntabwo akunaniye, ahubwo niwe wamwinanije. Muhe care. We gutaha ngo umwana yavuze, amafaranga y'ishuri ntabwo ari ibintu bya danger. Ahubwo wowe muhe care mu rugo. Ese ashobora kuba akufite iyo nenge yo kuvuga ngo ntabwo waciye imyeyo, ntumwirekurira? Ese basi wamwirekuriye, uburyo ki ugomba kumwirekurira? Urabona ukuntu nicaye gutya, Ukuntu nicaye mbona ndaho, nta kibazo mfite n'umugabo wanjye, tubanye neza. Nabikuye mu bushishozi nakoze no mu mashuri nize. Uburyo ki bwa mbere ugomba kwirekurira umugabo ni ubu ngubu. Ndakurikira. Comment zawe ndazikeneye kugira ngo ubashe kugira buri kimwe cyose umbaza ndakigusobanurira, cyangwa se bitari ubu ndakigusobanurira, buri kimwe cyose uri bubashe kumbaza.